Sibyo? Bombi. Mwembi babiri. Mwembi kabisa. Mwembi babiri. Zamura urebe. Mwembi rwose aho. Mwembi babiri kuri ibintu ugiye Mwembi kugenda kabisa. Nta gihendo, ntaki. Mwembi babiri, nta bintu byinshi. Yo bro. Yo man. Meze bite se? Poa man, biracamo se? Ya, ntari kabisa. Ndabona uba wazitse man muri karitsiye. Iminsi myinshi kweli. Nawe ndabona umeze neza bana. Ya man, meze neza, ntari. Ibintu by'ibirombe bana, ndabona ufunze mu perezida Ni ugena iby'iyi minsi man, ni iby'iyi minsi. Ndabona n'umusatsi nawe warawugezemo. Maze kuba mwishyura nawe, ahubwo nshaka kubanza kujya kwiyogosheshamo ukuntu. Aho ubundi se, none se ngo bimeze bite mwana? Aya, ibintu ntari bite. Ndabona n'imiburi imaze gukomerera nabi nawe. Ego man, nubyumva se man? Hey. Byambanye byinshi. Birabipfira ese? Ese ntago meruka man, ntago meruka icyana man. Ah, uba wabuze iki se man? Icyana meruka man. Sineruka bajya ujya gushitura ino hirya. Shino hirya biba biri, ariko buriya nanone kuba ati ngiye kugishika njyenyine. Birakugora. Marumva najyana nk'umuniga man, nibwo kugishika. Kugishika uri wenyine biba bigoye. Biba bigoye man. byataye. Ariko nta niba birenze no. Tujyeyo se. Wese hari icyana uheruka Iyo man? twajyayo tukagishika. Yese ko bitavuga ngo ndaheruka none ko mpora ndegeye. Ajyayo, man. Twagishika nta biba Ase buriya umwe yadutoshora? Umwe. Byagorana man, byagorana. Ariko twamwica man, twamwica. Umwe Ni wowe kuko agiye byonyine ukuntu numva ameze. Umwe wenyine. Ewana, Ntabwo yagushyira. Twamurangiza. Si baba bahari, si baba bahari. Ariko wareba. baba bahari. Umuntu arareba. Baba bahari kabisa. Iyo Twageraho tukareba. Niyo yaba umwe nanaguharira. Ahubwo man, urabona biriya baby ntabwo umuntu yabyizera. Biriya baby baba biciringa n'abantu benshi. Nta kuntu twabanza kunyura hirya hano kwa Cazo. Wa mutipe aracyacuruza hariya. Aracyakorera hariya man. Hari ahantu banza haba abakiriya, yarafatishije ntabwo azahaba kabisa. Twanyurayo umuntu agafatayo n'udukoresho, umwungani umwenda w'ubukwe. Twareba kariya gakoresho kabisa. Ubundi Umuntu agashyingirwa neza fresh. Ubundi tugashika biriya byana kabisa, kuko nyamwumva mbishaka fo. Ntarebe. Noneho Tujye tumurebe. katugera mwana, dufate turiya tuboro abari sawa. Oh, Chazo! Yo, Meze mute se musaza? fresh. Hapa bimeze Wa man. Gacamo. Gacamo gake gake. Cyane ibyo ntari. Nese bimeze bite man? Fresh tu. Siko twaburaye. Cyane iminsi myinshi nyine Gace. akazi kaba kabaye kenshi. Hano ndabona harafatishije mwana. Ah, nta birenze ariko. Duherukana kera kera cyane. Mumeze ute se mwebwe? Tumeze neza man. Biri aho ngaho nta gake gake. Sha, biracamo nta. Urabona icyorezo cyabarenzera. Usubize ko mba mvuye kure, nanjye kureba simpenzwe. Utunateremo abiri ahita ambwira ukuntu nyine aba akeneye no kwifatira icyana ukuntu. Mumeze nk'abafite imishinga myinshi. Aya mwana Nta ararenze, mishinga ararenze, man, mwana. nta mishinga kabisa. Ariko ndabona hano haragafashije mwana. Cyane ako gafata gusa nyine gake bizaza tu. Ndabona hano byose kabisa. Bizaza. Ahubwo se mwana. Twatujya se nutugira mwana. Tujye tujya hasi. Tuboro mwana mwakoresha ariko ikirano. Sawa. Shona mwana. Se ni utwo? Basi mwana uradukeneye se? So ubona. Tabara mani. Ni wowe ubwawe se cyangwa n'uri n'utugu? Usibye birakure. Wewe. Ese kubaganiriza mu nk'abacama banjye bitwaye iki? Ubaza ngo Uri umucuruzi mwana. Ubucuruzi. Mbese umuntu aje kugura nk'inzoga bati bari ninde uyigutumye mwana? Kumana Cyangwa ibiterwa umuntu n'uwo ari we. cyangwa se- Reka mwebwe mujye mumenya ko mbishyikira muri abajama bawe. Ah, shana, na. Ahubwo ni se mani wowe. Nawe ifatiramo umugabo nka Simpenzi. Umuntu wamubwira ngo kuzanira Ibaze mwana, ibaze Ariko umuntu ariko nabyo ntawamutuma tu. Ariko nk'umujama wanjye Ese niba uzi ko nta wamutuma uri kumubaza ngo ni nde muri zanjye ngo ni wowe. Urumva nk'umujama wanjye kuba twaganira, hari uwo nabiganiriza, hari uwo ntabiganiriza. Umuntu wese uje siko nahita amuganiriza. Ntabwo byaba ari ibyo. Gusa uko muba muje musuhuza nk'abajama banjye tukaganira, ariko sinabura no kubanza kumugira n'inama reka. Inama yishyize. Reka mujye mumenya ko turi Ase wenda reka tubyore, wenda se uri n'inshuti yanjye. Ese ubu n'umuntu wese uje kugura mwana nyine kariya gakingirizo ubanza kumugira izo nama? Ariko urumva twebwe Mbese ubu- mani turi urungano, sibyo? Eh. Kandi urumva hari uburyo dushobora kwirinda, sibyo? Mhm. Biriya bintu man, rega nubwo umuntu abijyamo namwe murabizi. Ese nyine rero si ukwirinda? Ariko ushobora kwifata, sibyo? Ese ubwo umugiriye inama akabireka, akavuga ati noneho mbivuyemo, ndumva ari na bibi, ubwo ntiwaba uhombye wowe? Ati wararanguye man. Urumva hari uguhomba amafaranga no guhomba iki? Man, tandukanya ubuzima bw'umuntu, butandukanye n'amafaranga. Kandi mba mbikwiye akantu ko kwirinda man. Gusa ariko nicyo gitekerezo uba wagize ni inyamibwa. Wenda igihe bikunaniye kwifata, ugatekereza kwirinda, ntarebe ukikingira tu. Ahubwo Kuko nanone ni bake bapfa kubitekereza, hari abagendera aho ngaho ugasanga bibakozeho. Ariko kuba watekereje akantu ko kuvuga ngo wikingire, nta kibazo. Ese man, Umugira inama. Tuvuge ko atajya Abana we nta kutazumva, kandi wasanga muri kumwe. None se man, Turi kumwe njye nawe turi kumwe. N'umushinga mugiye mumujyanyemo ariko. None se njye ni ngubeshye? None ndababwira hamwe. Mbese ubu wowe nta kuntu ujya ubikurikirana man? Ese man, ntubizi, ntituziranye? Tuziranye se wowe? Ubu se imigoroba yawe man nawe ari ababebu uri kumwe? Ahubwo man, njye Mbese ubu tuvuge ko muba muri kuganira biri aho gusa? Ntunguwe n'uburyo wahindutsemo. Man, Se man, Kuko hari se ntabwo ubizi man. Watse kutuvuna. Watse kutuvuna. Ahubwo man, Tera boro zacu. Tuhereza ubuhoro man. Harimo imari gusa nyine, akantu uba utekereje nanone nako ni inyamibwa. Buriya kwikingira ni ingenzi man. Ni ingenzi tu. Igihe nyine byanze wakubwe Ntabwo nta kuba amafaranga nibyo dushaka, hari ikindi bro. Abari mutunga man. Aka kantu rero akureba aba harimo utu Tune. Tune? Tune turagutosha. Tune ni nziza nta kandi. Hari akandi man. Hano ubwo umushinga wanyu uzaramba. Aho y'imishinga n'imirambire yayo ntabwo biba bisa. Okay, twigire imishinga yacu nta. Iyo turi kuguteza imboro man, ukirirwa. Urabona ko katararangiza na garantie. Nigashaka kayirangize man. Reba neza. Wacuruza ibyarangije garantie. Ugasanga nk'umuntu, urumva? Nk'umuntu ngo usanze ngo abantu hano ugize isoni man ngo zo kwaka. Ariko ujishishoza. Ako, none se man, Umenye n'imikoreshereze yabo. Isoni zo kwaka agakingirizo n'ubuzima bwawe. Man, urebe man. Imbere harimo uburyo gakoreshwa, uba utabizi neza urasoma ukareba. Noneho fotoramo man, urumva, fotoramo man nk'umuntu ngo aragusetse ngo muri kugura prudence. Wihorere. Agusanze kwa muganga man, kutora. Uri ku kinini, uri ku kinini. Niyo mpamvu nanjye mbese njye ugeze ubu Yaguseka bingana gute? Njye nabagiriye inama Aka n'abandi nk'abajama banjye, ariko n'ubundi Ariko ntabwo se man, wabiseka man. Niga ndumva ufite n'amagambo menshi. Njyewe kandi njyewe. Jama yawe ushobora kuba wakubwiye. Sawa man, kagenda njyewe. Ntabwo ugishyura sha. Umusore nawe rero ugira ngo zose ni Yakomeza baguhe kode da. Shyiramo kode, shyiramo kode. Shyiramo kode. Umuntu ufite ingwaga si icyakara. Ntabwo ubizi. Byari ibyacu bro, akeneye kubikubita bikavuga, nawe ukazana mwe mwe mwe. Shyiramo man. Numva gahunda ufite ikomeye. Abo bana zana. Shyiramo umubare w'ibanga da. Akantu se ntari bito. Ubucuruzi dore warapfa. Se kuri umujama wanjye. Sawa man, nasizeho man. Tugire man, tugire. Bro, Katuze gusubira. Sawa. akazi keza. Ari. Uryoherwe. Katubikurikirane. Sawa sawa. Ariko se buriya koko mana yanjye, simpenzwe buriya na Kampala, sindi kubashira amakenga. Kandi wabona bagiye muri bamwe bano haruguru babidanditse ku muhanda gusa. Ariko nta kibazo ko mwagize ubwo bwenge, ntacyo, nimugende, ntacyo muri bube sha, nta kundi nyine. Tweze sashu. Nuko n'ukuntu abakiriya babuze muri iyi minsi. Byihore, kuva ejo nta n'umwe bambaza ngo bimeze bite. Kumva ari danger, si imihanda tuzayivemo. Sangiye ndi kubona gahunda ari ukuyivamo n'ubundi. Umuntu no guhagarara aha ngaha bamubwira ngo bimeze bite, ndumva byabaye nk'abandi uti cyamuhombeye. Ntabwo cyari cyamumbana kabisa. Njye ndi kubona bitakivamo, ngiye kuva muri uyu muhanda. Ntabwo napfa kuva muri uyu muhanda ubu se naba mvanyemo iki? Noneho ngiye cyongeyeho, hari umutipe uri kumbwira ati uve muri uyu muhanda nkuhagurire business, wowe wikorere ushyira ku mufuka wawe nta kiguhungabanya. Si uri kumva, kugira ngo nkomeze nta n'urambwira ngo mwiriwe se bimeze bite, sinahita nigendera nkava mu muhanda. Sha, imishinga niyo ngiyo, ahubwo watinda ubusa uracyari mu muhanda ukoramo iki ko amafaranga yabuze? Sha, ngiye ndi kubona gahunda ari ukuwuvamo. Niyo Gahunda ni maherezo. ukuvamo rwose. Uwo munsi wose ushize nta n'umuntu wari wambwira ngo waramutse cyangwa ngo ampe n'1000, ubwo se? Ah, 1000 nanone aho ngaho waba uciriritse. Aha. Bana, igihe ngiye kuba nanavuye muri uyu muhanda mbe nigendeye. Aha waba wigendeye, ndakomeza ndwaze ndone. Simbona tuhageze se man? Numvaga twatinze man. Reka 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 man, urabona ibi byana bidakubye se man? Ah, bimeze bite sister? Bimeze bite se? Biracamo se? Ni sawa. Sawa man. Ko mbona muba mumeze neza se mwana? Ntabirenze. Gusa aka gasima kanya aba ari sara. Cyane, sawa, biragenda. Ahubwo se nyine twaba tugira ngo duciringamo gatoya, sibyo? Ariko urabona ahangaha ni ku muhanda, sibyo se? Kandi hari ukuntu man tutari dukeneye ko ibintu byacu biba nyine public tu. Twe twava hano tukajya kubiganira Reka twe ahandi hantu tubikurikirane tukabiganira. hirya. Hari ikibazo se? Hari ribi. Hari inyuma. Aka gasima kanyu mwana, abantu baba banakamenyereye, tuzamukiremo gutya. Neza ngo bimeze bite? Ni sawa man. Noneho ni ukuvuga ngo hano nyine muba muzi ikitugenza, sibyo? Nta bintu byinshi twe dutinda ahangaha cyangwa iki, mugiye kutubwira nangahe? Ni 10,000. 10,000? 10 nyine. Mwese se? Mwembi 10 muragabana? Njyewe ni 10. Wowe wenyine? Njyewe. Wese 10. Eh? Ni 10 buri wese. Nawe ni 10? Ni 10. Mama yaka, aya masaha mana amacumi ntabwo ari gukora. Ahubwo Man, 10 ni mugabanye kabisa. Man, 10 man. Oya, kagabanya. Ubu nawe muri kubihurira ko ari 10? Njyewe ntabwo ari 10, njyewe barama 15. Ururije se? Ubu Aho uri kugabanya ururije. Ahubwo banza uturebe. Banza uturebe. Ubwo se 15 nta Reka turebe, kugura? Ubu 15 waba uyakuye koko? 15. Wowe se ngo ngahe man? Ariko Nawe uracyari ku gacumi? Muzi ukuntu amafaranga yabuze. Ntabwo ugabanya se? 15 rwose. 10 uri kumva. Simpe, ntabwo turi buhahe uyu munsi. Oya, muhahe kubera kureba. 7. Kuko uraza byonyine. 7 twigendere. Urata uri kubyumva Angahe? neza. 7 twigendere. 7 ndumva turi kumwe. Wowe urimo neza, uzi ko Wowe urimo n'amafaranga neza. yanabuze, ariko iwe uri mu bya 10 akazamura muri cumi na Muri cumi na bitanu bitanu, urumva aho ni ikibazo. Reka reka. Shaka ukuntu wagabanya nawe twumve. Icumi se nabikuramo? Nimushake muzi ubwo Man, buri wese ame man, 7 uyu mbihe. nguyu 7 man yabyemeye. 7 twese ariko. Oya, umwe umwe 7. Oya, twembi 7. Oya. Kamwe kamwe 7. Oya. Nibyo. Wowe 7 n'uriya 7. Ariko ntago ari amaturo uri gucuruza gusa, ngo ari ibindi bindi. Ni amaturo. None se ubwo Ubwo se- 7 man. Twigendera. Nyine ntari 7 nyine, sibyo? Ntari Oya, umwe 7. 7. Ubwo twembi ni 12. Twembi 10 na oya, twembi 15 7. mutajyamo ntabwo twakumvikana njye nawe. Ahubwo se Urumva umva, oya, njye nawe twakumvikana, ariko nawe urumva uri kubishyira hejuru cyane. Oya, ntabwo ari Sibyo? ukubishyira hejuru. Nawe urabizi ko Man, amafaranga icyo umuntu yabuze. adafite aragihaha. 7 Ubundi murabyemera? abantu babiri Umva se mbabwira, ukumva ndabona mwese murimo neza, ariko noneho twebwe dushaka kubatwara Ariko mwese. banza urebe ukuntu Ewana kabisa, ariko Nyine oya, nta kibazo pe, sibyo? Nta kibazo. Twebwe sibyo? dushaka kubatwara mwese. Umuntu mwebwe umuntu uko ibintu biba bimeze, sibyo? Icyo umuntu adafite arakibura. Nyine nibyo, sibyo? Turabizi ko nyine icyo umuntu adafite nyine arakigura, sibyo? Noneho ntabwo niyo mpamvu Ariko tuba nyine twanaje namwe, ahangaha, sibyo? sibyo? Ariko Mugabanye, sibyo? noneho Oya, 7. reka mbafashe. Ariko se sinabwiye ngo njye nawe duhuze Urumva twumvikane? twe twakumvikana, nta bintu sisitemu ikorera hamwe. Twebwe turasharinga man, turabaniza. Ukuntu Twe ibintu bimeze, sibyo? Bombi. Mwembi babiri. Mwembi kabisa. Mwembi babiri. Zamura urebe. Mwembi rwose aho. Mwembi babiri ukuntu ibintu ugiye Mwembi kugenda kabisa. nta gihendo, ntaki, mwembi babiri, nta bintu byinshi, 2 2 4. 2 bitakuviramo n'isabune y'uhema, nta n'amavuta wakuramo, nta n'urukamambiri. Ariko amavuta atari muri 2 ni aya. Uza kuva mu gitondo mwakorera angahe? Hasi amakeya. Uzi ko abanyuza abakiriya Ariko ko babanye. urabona ahantu izuba rigeze. Wababonye Biramaze abakiriya 7 ukaba niyo make. Wababonye abakiriya mu gitondo ukaba 7 ukiyanitse ku iri zuba. Mwebwe Imana munyumve neza. Aho ngaho waba udufasha nka babandi baciriritse. Mbese reka man, reka noneho tubyoroshye. Reka twigende, Reka noneho turumva nta tubyoroshye. Urabona ibi byana binakuye neza. Njye ngiye kubabwira ibintu nibatanga, namwe ntabwo muramushaka rwose ko dukorana, sibyo? Hamwe mwifata. Urikumva? 2 utakuramo emu Oya, n'amata oya, ntari, reka y'umwana. tubyoroshye. Nawe kandi ubizi neza. Reka tubyoroshye, umva se, reka tubyoroshye, reka tubyoroshye. 2. 2 man, ushyiramo shishi bikaba birarangiye. Umva se, reka tubyoroshye. Wowe Buri muntu uri kumva, umva nyine, umva bebe. Uri hasi kofi nyine, kofi nyine sindi Cyakoze kuyituba. hari abantu Umva nzarama mubwire. 2. Hari Abandi baciriye. Ntabwo twe tuhazi. hararya muri Oya, korodoro. reka mbabwire, buri muntu 5000, ariko condition 3. Ego. 5000 ni 5000. barayanze. 3. Reka reka. Niba muyanze none ntabwo mwamushaka gukora. Aya ngo mashaka ngo angahe? Ngo 7 ra. 7. Oya, 5000 man. Maze 5000, reka tugende. muragikura mu kinzigira ahangaha. Ubundi ufite ikihe gihe? Muragikura mu kinzigira. Reka turebe. Sibyo? Zamura unarebe neza. Aha ho rero. Ahangaha turabwa. Mwamuriye neza Oya, man. 5000. Wabuhombye 7 5000, mureka dukorane, sibyo se? Noneho tutagoranyije ko bimeze, amafaranga yabuze. 5000 5 5. Mwihangane, mwihangane. Twigendere man, twa tuntu watwibutse. Urimo kuvuga afite agakingirizo. Kamwe se. Reba. Dore. Jamaye. Dore ibikoresho. Twebwe tuba twaje ibikoresho turi nabyo, urumva? Biba bihari. Uratubona? Aho ngaho niho. Ni ruzungu. Twigendere. Tubihuriyeho. Aho twigendere mana aho ngaho. Aha ibindi urumva. Ubundi ibindi ubundi. Sibyo? Please subscribe my channel and press the bell icon to get free content.